Amazina yanjye nitwa Uwimana Felix, nkinira Sina Gerard Athletics Club. Uyu munsi nitabiriye 20 km de Bugesera, mbashije kwitwara neza, mbona umwanya wa kabiri mu gihugu. Ni ibintu byo gusishimira cyane. Mbere na mbere nashimira Sina Gerard kuba yaramfashije kuntegura mu bigendanye na lokari nakoreye Igisenyi. Imyitozo nakoze hariya kuri Nyirangarama aho company ye iba ya Urwibutso Enterprise ikora ibintu bitandukanye, ari byo nabashije kurya kugira ngo mbashe kugiriza imbaraga zambashije gutuma mbasha kubona uyu mwanya wa kabiri mu gihugu. Nukuri harimo amata bita Akera, harimo Urwibutso, harimo Agashya, hariho n'ibindi bikorwa byinshi bihari nk'imigati bidufasha kugira ngo tubashe kugira imbaraga, kugira ngo igihe tuba turi kwitegura, iyo uvuye mu myitozo ubasha gufata recuperation ukabasha kwitegura neza. Mu by'ukuri rero kuri Nyirangarama nabwira abantu bose batahazi kujya bahagera bakagura nka ziriya ji z'Agashya, akagura amazi y'akandi. Bese biriya bintu ni ibintu bitera imbaraga bigatuma ugira n'ubuzima bwiza. Niyo mpamvu mu by'ukuri nashishikariza abantu bose bari kumva iyi interview yanjye kugira ngo bazaze kuri Nyirangarama ku Rwibutso Enterprise bazarebe uburyo tubaho neza. Kuba mbaye wa mbere mu gihugu nkirukanka ibirometero 8 ngakoresha iminota 22, nta kindi ni ukubera amata n'inywera bita Akera, ni ukubera biscuit yitwa Karabo, ni ukubera amandazi bita Urwibutso, ni ukubera amazi y'akandi, ni ukubera product mbese za Sina Gerard hari abakunze kwita kuri Nyirangarama ku cyicaro gikuru kuri Enterprise Urwibutso. Ni ukuri Sina Gerard Athletics Club nababwira yuko mu minsi mike tugiye kurira n'indege tukajya no gukina i Burayi kubera Sina Gerard. Ni ukuri product ze zibari product zujuje ubuziranenge, ndetse no mu gihugu mu Rwanda turazemera, muri Afrika ndetse